maze igihe mbisengera imyaka itari mike cyane kuko njyana nubwo yari nyinshi mu by'ukuri ariko narabisengeraga ngeze muri iryo torero rero ndamubona n'ubu ngubu mu myaka tumaze wayibajije 34 iyo shusho ndacyagira nkayibona mu maso yanjye so naho ngaho rero byatangiriye wamubonye yari muri korali yari mu bakristo mu bakristo mu bantu bicaye barenga 300 ya kandi bicaye ya ndamubona nabonye igice gitoya cyo hejuru ariko Imana yambwiye nuriye nuko byagenze hanyuma ibyakurikiyeho nakomeje gukurikirana kugeza igihe nawe ubwe naje kubonana nawe setse rero aje ubwo aho ngaho nyuma ya service twagiye kuramukanya abantu b'abashyitsi baje ndamubona ariko ntabwo neza ibyo Imana yamubwiye ariko nanjye naramukunze byaba no vuga ngo umunyarwanda ariko sinamukunze vuga ngo muzashakana ariko kubera ko ari umunyarwanda kandi muri abanyarwanda bakeya twagiye kumuramutsa n'abandi bakobwa twari turi kumwe mu rusengero numva ndamukunze gusa nk'umunyarwanda akunda aragenda nanjye ndate ngiye kumusuhuza umusaza ndahamusanga nta nubwo narinze ko ahari ndahamusanga mwamusanze uwo musaza noneho atangira kumubwira uwo ndi we noneho arambwira ati si umusisi uramuzi waravuga ati yate ndumva ntamuzi umva yarambonye rimwe noneho ngenda avuga ariko ngenda kuzi mwibutsa aho muziranye aho namubonye ndamwibutsa aho namubonye bwa mbere burya urukundo rw'abashakanye n'urukundo rusanzwe rw'abandi bantu b'inshuti gusa burya biratandukanye urukundo rw'abashakanye rwubakira ku gihango igihango n'urukundo ni ibintu bibiri bitandukanye ariko kimwe kiva mu kindi urukundo rujya rusenyuka tuzumva henshi ariko abantu bakoranye igihango cyo ntigisenyuka rwa rukundo rero rukubakira kuri icyo gihango kubera ko twagiranye igihango kitajya gisenyuka urukundo rwacu ruzaramba nuko byo na n'ubu garagaza ubuzima tubakubaha bose batabija bibone wengera bakubaha garagaza we Yesu we tubakubaha bose batabija bibone wengera bakubaha. Inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo. Murabona ko muri twicaranye n'abakozi b'Imana. Janvier mwaramutse neza? Mwaramutse neza. Amakuru ni meza. Wow, nikaze cyane n'ubu ndi ku Iyobokamana TV. Murakoze cyane. Okay. Urabona ko uri kumwe n'abatumirwa, ni byiza cyane nibo tugiye kuganira. Ni ibintu byiza cyane rero, ibi bintu ntabwo ubundi ku Iyobokamana babimenyereye kubona aba presenter babiri b'ikiganiro gutya, ariko none ubu ngubu ni akantu gashyashya tuzanye. Cyane ndatekereza ko biri bubanezeze nabo. Niko bimeze. Wow, reka noneho tuze duhindukire tuganire n'aba batumirwa rero. Mwiriwe neza kandi mu buraho murakomeje. Muramahoro. Amakuru ni meza cyane. Wow, twishimiye cyane kubakira ku Iyobokamana TV. Murakoze cyane. Amen. Muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye ngo ni bande tugiye kuganira cyangwa ni bande tugiye gufatikanya muri iki kiganiro. Nitwa Richard Gasana. Mporana na Christian Life Assembly pastor, ni umwe mu bapastor. Ni byiza cyane. Okay. Muraho neza. Nitwa Pelagie Wandike. Nanjye nkaba nkorana na Christian Life Assembly.
Mercy Ministry. Mercy Ministries. Muri Christian Life Assembly murakomeye. tumeze neza. Tumaze iminsi muri gahunda ya guma mu rugo, turimo tugenda tubaza abakozi b'Imana bagiye bakurikirana intama gute, makuru yazo yabageragaho gute, mwebwe mwabigenje gute wenda iwanyu muri Christian Life Assembly wenda? Christian Life Assembly iwacu rero ubwo ndavuga ahantu habiri, aho dukomoka mu rusengero rukuru ari Nyarutarama, hanyuma nabyeho gatoya nanone aho dukorera nyirizina rw'imiyaga mu Mutara. Kubera yuko rero Christian Life Assembly hano ni mu mujyi, ikoranabuhanga nyine irakoreshwa cyane ku buryo abakristo twese dushobora ku cyumweru kwicara nk'ahangaha tukareba umwigisha yigisha aho bari hose. Twagera rero nyine aho dukorera twebwe muri iki gihe nako tuhamaze imyaka irenga 9 ubu ngubu dukoresha telefoni. Telefoni hakabaho nk'abantu wenda nkabangahe bagafata telefoni hakaba umuntu umwe noneho ubu connected kuri izo zose, tukaganirira aho ngaho, ndetse n'abaririmba bakaririmba, hanyuma n'ufite nuza kwigisha ijambo nawe akaza kwigisha mu gihe gitoya. N'ubwo buryo ntabwo buhagije kuko siko bose baba bafite za telefoni, ariko nukuvuga ko umuntu ufite telefoni imwe yakwicarana n'abantu nka 4, hanyuma bakigira hirya nk'uko bigomba kumera, bagakurikira, ariko bagakurikira n'agatelefoni agafasha atyo. Mu cyaro nuko abashatse kubikora neza nuko babikora. Nta system keza mwazanye. Ni byiza cyane. Ariko mama pasteur, muri gahunda ya guma mu rugo guma mu rugo yahombeje ibintu byinshi cyane mu buryo bwa economy, ibintu byinshi bisubira inyuma, birumvikana nyine abantu ku giti cyabo barahomba, igihugu kirahomba, wenda kubwo kwinjira k'imisoro mikeya kuko abacuruzi nabo ubucuruzi bwasubiye inyuma. Ariko none ngiye tuje mu buryo bw'umwuka rero ngo hari inyungu nyinshi none ngo abantu bagiye bagira ngo muri gahunda ya guma mu rugo ababyeyi ngo bakabona umwanya wo kwegerana n'abana. Niki wabitubwiraho wenda mu buryo bw'umwuka ubwo ngubwo guma mu rugo umumaro yabiswe abantu baba bayisohokanyemo cyangwa isomo bari bakwiye kuba basohokanye muri guma mu rugo? Yego, mu by'ukuri guma mu rugo ku giti cyanjye byangiriye umumaro cyane mu buryo bw'umwuka, uko nagize igihe cyo kubana n'Imana, cyo gusenga, gusoma ijambo ry'Imana, gusengera umuryango wanjye, gusengera itorero rya Kristo, abakozi b'Imana, gusengera igihugu, cyane cyane ibihe twari turimo tukirimo na n'ubu bya COVID, kuko bigitangira abantu bari bafite ubwoba bukomeye. Rero byabaye igihe cyo gusengera mu by'ukuri abantu ngo barusheho gukomeza kwizera Imana, bamenye ko Imana iri kumwe nabo nubwo bari mu bihe bigoye nk'ibi ngibi na economy isubira hasi no kudakora, ariko bamenye ko hari Imana ibitayeho, ishyira inzira hatari inzira umuntu ashobora kubaho. Rero hamwe n'abandi benshi abakristo bizera twigiyemo ibintu byinshi cyane byo kubana n'Imana no gushaka amaso y'Imana. Byiza cyane. Tubibutse yuko aba bantu nubwo ari muri CLE ni umugabo n'umugore, ntabwo ari pasteur ukwe na mama pasteur ukwe, ahubwo ni umugabo n'umugore. Rero turi tubona n'igihe n'ukuntu mungana, twibajije mu maranye igihe kingana iki mubanye, ariko twumva mwana dusangiza uretse n'ibyo bya guma mu rugo byo twabisoje, ariko mwana dusangiza ese ni ibihe bihe byiza byaranze urukundo rwanyu mbere yuko mubana, mwamenyanye gute, ni ibihe bihe byiza byabaranze, kugira ngo twumveho natwe uko mugenda mutuganiriza turagenda dukuramo byinshi turabyizeye. Byaba byiza ugiye uvuga ububazo wari kugira ngo tutaza kubigonganiramo. Birumvikana ko ari love story kandi umugabo ni we urambagiza ni ubanzwe ijambo. Mwamenyanye gute, byatangiye gute iby'urukundo rwanyu, mbese muradusangiza urugendo rwanyu rw'urukundo uko byari byifashe, maze abatoya nkatwe tuhakura amasomo na experience y'uburyo bwiza umuntu yubaka urugo maze rugakomera. Nawe nicyo wabazaga? Nibihe byiza byari birimo mukimenyana. Aho natangirira nuko
ntabwo twari hamwe, ntabwo twari ahantu hamwe, ntabwo twari mu itorero rimwe. bivuga ko rero byasabye ko umuhungu uwo ari wese burya aratembera. ngewe rero mu busore bwanjye bwose nyikizwa kuva mu myaka 22-23 aho ngaho nahise ninjira mu murimo w'Imana. muri ubwo buryo rero niho nageze mu itorero abamo hirya cyane ho gatoya, ubwo twari mu bihugu by'Ubugande, ahantu hamwe nk'ibirometero wenda 50 tuvuye aho nakuriye naho yari ari muri uwo mujyi. njyayo bisanzwe nk'uko usura itorero, turi mu bindi mirimo, ariko iryo torero mu mujyi njya kurisura. aho ngaho rero niho namuboneye, ntagiye muri details ukuntu byagenze, ariko naramubonye icyo gihe. nyuma mubonye umutima wanjye nemera ko ari Imana yanyoboye, kandi gaturiya rero ntumuveho. wumvise ijwi cyangwa n'ibyo umutima wumva ufashe gahunda yo kutamuvaho? ubwo rero muzanye iby'ijwi mukazana n'iby'Imana, reka bari byo mvuga. Imana yarambwiye specifically mu buryo busobanuye, yarambwiye ati dore umugore wawe nguriye, kuko atari cyo cyari cyajyanye muri iryo torero. nta nubwo wari ubifite muri hanze yawe, muri gahunda wari ufitiye, uretse ko nari maze igihe ushaka umugore bisengera, gusenga nshaka rwose Imana uzambe umukobwa ukunda Imana, umukobwa ukijijwe. maze igihe mbisengera imyaka itari mike cyane, kuko nubwo yari myinshi mu by'ukuri, ariko narabisengeraga. ngeze muri iryo torero rero ndamubona, n'ubu ngubu mu myaka tumaze wayibajije 34, iyo shusho ndacyagira nkayibona mu maso yanjye. naho ngaho rero byatangiriye. wamubonye yari muri korali, yari mu bakristo, mu bakristo, mu bantu bicaye barenga 300 kandi bicaye. ndamubona, nabonye igice gitoya cyo hejuru, ariko Imana irambwira nuriye. nuko byagenze. hanyuma ibyakurikiyeho nakomeje gukurikirana kugeza igihe nawe ubwe naje kubonana nawe. turabyemeranya, dutegura ubukwe bwacu. urumva iyo ni inkuru ndende cyane, ntabwo yihisha, ariko bishobora gutwara umwanya w'ibindi byinshi. none se mama, wenda tubwiye ko we yumvise ijwi rimubwira ati uriya niwe mugore wawe, ariko se nkamwe noneho yaraje aje kubarambagiza nk'uko abandi basore bose barambagiza. ni iki wowe cyakubwiye ko we ari we ko kuvuga uti uyu muntu rero dukwiye kubana? se ntibyakugoye? byagenze gute? nanjye nari maze igihe bisengera, kubera ko nari mu itorero, nari umuririmbyi, nari muri korali. hari mama pasiteri wanjye w'icyo gihe rero yega twigisha, duhugura, akatubaza ibibazo nk'abana b'abakobwa babyiruka, ese mujya musengera aho muzabana? ubwo rero nanjye natangiye kujya musengera, kandi hari ibyo nabwiraga Imana. Irashaka umusore ukijijwe born again, rwose wabyawe bwa kabiri, utari babi n'umunyadini. nibyo nabwiraga Imana. kandi kubera ko twari mu mahanga nk'uko yabivuze, abanyarwanda babaga ari bake cyane kuko bashaka gushaka umunyarwanda. setse rero aje ubwo aho ngaho nyuma ya service twagiye kuramukanya abantu b'abashyitsi baje, ndamubona, ariko ntabwo neza ibyo Imana yamubwiye. ariko nanjye naramukunze, bya bintu bivuga ngo umunyarwanda, ariko sinamukunze avuga ngo muzashakana. ariko kubera ko ari umunyarwanda, kandi muri abanyarwanda bakeya, twagiye kumuramutsa n'abandi bakobwa twari turi kumwe mu rusengero. numva ndamukunze gusa nk'umunyarwanda, akunda aragenda nanjye ndagenda. hanyuma rero aza kudusura ahantu twabaga, aje gusura umusaza w'umukristo twabanaga, nakoraga aho ngaho mu mujyi witwa Jinja. ngiye kumusuhuza uwo musaza, ndahamusanga, nta nubwo narinze ko ahari. ndahamusanga, mwamusanze uwo musaza noneho atangira kumubwira uwo ndi we. noneho arambwira ati si umusisi uramuzi? waravuga ati yate ndumva ntamuzi.
umva yari yarambonye rimwe noneho ngenda avuga ariko ngenda kuzi mwibutsa aho muziranye aho namubonye inkuru iraryoshye kabisa ndamwibutsa aho namubonye bwa mbere ibyakurikiyeho n'uko ariko umuntu wenda uri kureba kino kiganiro ashobora kwibaza ubwo ndabaza papa w'abana uwo musaza ujya kumusura nta kugira ngo ujye kuwo musaza ni wowe wabyibwirije musaza yaraguhamagaye ese umusaza yari abiziranye n'uyu nta byarikoze byagenze gute kuko urumva kujyayo ukamusangayo ku musaza umuntu ashobora kuba ati atuye ubwo we yari yabwiye umusaza umpamagarire wa mukobwa ntacyo byari oya nagira ngo angisobanuriro gatoya uwo musaza yari afite urugo runini yego ntabwo yari umusaza washatse yari yarigeze gushaka igihe ibyago arapfusha rero yari afite urugo runini ahantu yari umuntu ukunda Imana cyane ku buryo ab'abakobwa n'abahungu babaga bakora muri uwo mujyi bari baraje muri icyo kigo kinini yari afite abenshi ariho bacumbika cyari ikigo cyari urugo n'amazu menshi hanyuma rero niho mwabaga niho we uyu okay yes yari mu wundi mujyi yego niho yabaguye uyu musaza nkaba nari muzi twari tuziranye yego naje gusura umuntu twari tuziranye gutyo tu atazi ko ahaba ariko rero reka ngire icyo mbabwira kugira ngo n'iki kiganiro gisobanuke neza naje gusura uwo nta nubwo yari umusaza icyo gihe n'umusaza turi kumwe hano mu mujyi naje kumusura nk'uko bisanzwe ariko kirya gihe nk'amezi 3 yari ashize 3 gusa se yari arengaga ngira ngo kuva aho naboneye wa mukobwa ayo mezi yarashize ndamwibagirwa nibagirwa uwo ari we nibagirwa nkibuka gusa uwo nabonye n'igice cy'umwenda yari yambaye kuko indi myenda hasi ntabwo nk'ibi ntabwo byagaragaraga kuko yari mu bantu benshi nari narabyibagiwe nubwo yaje kundamutsa azanye n'abandi ibyo ngibyo ntabwo nabitinzeho cyane baje kundamutsa nk'abanyarwanda bakijijwe bari mu mahanga n'ibindi ibyo ngibyo bicamo biragenda wa mukobwa Imana yanyeretse mu rusengero ndamwibagirwa ariko noneho abanyumva neza n'abadukurikiye nakomeje gusenga nabwo ariko wa mukobwa naramubuze nibagiwe n'uko asa sinanamubajije izina rye nta nubwo numva hanyuma rero byumvikane neza ko atari ibintu biri aho ngaho biri mu kirere byari ibintu bizima bigaragara ngiye gusura uyu mugabo hanyuma wa mukobwa nabonye kirya gihe araza aje gusuhuza wa niba ubacumbikiye ni nk'umupapa wabo bose araza yambaye imyenda y'akazi mu mirimo yakoraga ahageze aramusuhuza aramubwira ati arambaza ati uyu muvandimwe uri sister aramubwira niko twabyitaga mu mahanga mu cyongereza ya uyu nguyu rero gatewe atangiye ariko si bwo bwa mbere nkubona n'imbere yasanzwe nkubona hanyuma rero asubirayo mu cyumba cye noneho mu cyumba cye nk'uko abakobwa bamera ntabwo bameze nk'abahungu umuhungu yavuye ku kazi nyine abavuye ku kazi nta kindi abakobwa basubirayo bakajya kwitegura kwisukura iby'akazi bakabivamo bakambara neza nyine kuko bageze mu rugo rero cya kindi Imana iba yarateguriye umuntu iba yarakoze iba yaravuze wa mukobwa asubira agiye mu cyumba cye uyu aragenda aritegura neza asokoza nk'uko yari ashokoje kijya gihe mu giterane mu rusengero yambara umwenda yari yambaye cya gihe urabyumva ntawigeze amubwira ibyanjye Imana irabipanga muri ubwo buryo yongeye kugaruka noneho kwicara ngo aganire n'umupapa wabo hanyuma nyine nk'umuntu ugeze mu rugo muri njyewe hariho ikintu ni nk'inzogera bisa naho Imana yambwiraga ati wa mukobwa rero nguyu
noneho niwongera kumwibagirwa n'akazi kawe. Bizera amahirwe umenye noneho n'amatuye. Nanagiyeyo ntazi ko ariko yari amaze n'igihe gito cyane hageze. Rero ni uko byagenze nyuma yaho naje kubaza uyu muvandimwe nirinze kuvuga izina rye, naje kumubaza uwo ari we, naje kumubaza ibyo gukizwa kwe, ishyaka rye mu by'Imana. Umuvandimwe aramushimira cyane, umwana mwiza. Nagarukiye aho ariko nk'umuntu uzi ubwenge ubwo yamenye icyo nshaka. Naho ngaho rero twakomeje nuko twamenyanye. Muramenyanye rero, mukoze mariage. Wenda reka kugira ngo kuko mufite ibintu byinshi ubwo muri abakozi b'Imana muranatubwira ku muhamagaro wanyu. Hano turabona hari na gitari, byose turi buze kugenda tubishyira mu muhamagaro. Ariko love story reka tutaruka ibindi byabaye hagati y'uko kumenyana neza, noneho tujye murashingiwe rero sasa. Mumaze gushyingirwa, mumaze imyaka 34 muri kumwe mu rugo. Umutoya uri kureba kino kiganiro, ni iki cyabashoboje kubaka urugo rugakomera? Ibyo byose mwajya mugenda mutuganirira ku rugendo rwo kubaka urugo rwanyu kugira ngo abatoya nkatwe tubyungukiremo. Yego. Mbajije reka mbanze n'ubundi mwe. Yamubabarira ngenda mbyose kugira ngo tutaza kukunganira mu bisubizo kandi niyo order nziza. Icyadufashije mbere ya byose reka nsobanure ko urukundo rufite aho ruva. Urukundo twarakundanye cyane, na n'ubu bana bacu bahari mwababaza bakubwira bati babana mama na papa ni inshuti cyane. Ariko burya urukundo rw'abashakanye n'urukundo rusanzwe rw'abandi bantu b'inshuti gusa burya biratandukanye. Urukundo rw'abashakanye rwubakira ku gihango. Igihango n'urukundo ni ibintu bibiri bitandukanye, ariko kimwe kiva mu kindi. Urukundo rujya rusenyuka, tuzumva henshi, ariko abantu bakoranye igihango cyo ntigisenyuka. Rwa rukundo rero rukubakira kuri icyo gihango, kubera ko twagiranye igihango kitajya gisenyuka, urukundo rwacu ruzaramba. Nuko byo na n'ubu abibona uko bimeze. Icyo gihango umuntu yahita agira amatsiko. Ese ni igihango nuko mwagiye mu rusengero mugasezerana, nuko mwagiye muri leta, ni igihango icyo igihango. Reka nsubire inyuma aho mu Kinyarwanda ntabwo mbizi neza, hariho byinshi cyane umaze kumenya. Imyaka 26 maze mu gihugu, ariko hariho rimwe ntazi. Ariko noneho mvuge igihango kuko gisobanura kivuye mu magambo y'Icyongereza, maze nsubiraho nakuriye aho bakorera igihango uko byagendaga. Igihango umusaza akavuga umusaza iyo yajyaga gukorana igihango na mugenzi we, undi musaza niba baturanye, niba se bakundanye gusa kubera impamvu, bafataga ikawa, bajyaga mu murima bagakurayo ikawa bakayitonora bombi, bakegerana, baba bahamagaye inshuti bagiye gukorana igihango, bakayitonora. Hanyuma umwe bombi nako akikataho akantu, hakaza amaraso, agashyiraho ya kawa, n'undi agashyiraho ya kawa akayiha mugenzi we, bakagurana ikawa akayimira, bakayimira. Babandi mwatubwiye basitara ku kantu banyamugushwa n'akadodo, abo ngabo bahita babibona nk'aho ari ibintu by'umwuka birabo, ariko by'abadayimoni, ariko wari umuco wabo. Bivuga ko
bakoranye igihango, icyo gihango kigumaho ku bana n'abuzukuru n'abazukuruza, ku buryo abana be bakura bazi ngo data yakoranye igihango, yahaye igihango na runaka, ntibishobora kubahemukira. Iyo yagiraga abashyitsi b'imena, ahantu yagombaga kubanza kujya kwa wa wundi bagiranye igihango, niba ari isake akayimuha, niba so igihango kikaba ari ikintu gikomeye gituma noneho n'urukundo rw'abantu n'abo ngabo rukomera. So rero ngarukiye ku kibazo warubajije, abapasitori benshi ntabwo bajya babizirikana, niyo basengera abantu babasezeranya ntibajya bamenya, kandi bambabarire ntabwo shyira hasi ibyo bakora rwose, sibyo ngamije, ariko bavuga urukundo gusa, ntibamenye ko ruriya rukundo rugomba kugira ikindi kirufashe. Urukundo rufatwa n'igihango. Igihango ababiri basezeranye baba bahanye, kubera ko icyo gihango ntigisemba iyo umuntu abizi amaze kubimenya, kandi Imana irabafasha kuko bakamenya ko bahanye igihango kidashobora kubaho, aricyo kiva mu rukundo rw'abana ndetse n'abuzukuru nabo nicyo gihango mwahanye, icyo cy'ikawa namwe mwagiranye kugira ngo bibafashe. Kubera yuko tutari abagande, yego nari mbahaye urugero, yego na example y'igihango, ariko twebwe byabaye ibyo kuko n'igihango mu ijambo ry'Imana kirahari cyane rwose. aho niho rero twebwe tunasezerana, ibyo sinari mbizi, ariko uko nagiye nkura mu Mana, uko nagiye nkura turi kumwe, bamenye nguyu twakoranye igihango, twahanye igihango, icyacu ntikizaba, ntawe uzagisenya uwo ari we wese. Ubwo ni igihango cy'amasezerano mwagiranye. Aho ngaho rero naho tutarahava, igihango gitandukanye n'amasezerano. Igihango ntabwo ari amasezerano, agiye gusezerana fine, ariko igihango kiri kure, kuko amasezerano burya mushobora kuyasenya, kandi bayasenya kenshi. Ku gihango ntabwo gisenywa. Twahanye igihango ntikizavaho. ashakisha iyo gihango icyo ari cyo. Yego, araca kumenya iki igisobanuro cyacyo, ni rwa rukundo rwimbitse ruri kuri. Nicyo gituma navuze ururimi tuzi, ururimi tuzi kuvuga ni urukundo gusa, ariko ntituzi ngo cya gihango rwa rukundo rufite aho rushingiye nta yandi magambo afite arenze igihango. Ndabona ameze nk'ushaka gushimangira neza. Mu by'ukuri igihango cy'abashakanye ni rwa rukundo, rwa rundi udashobora gukunda undi, akaba ari we nkunda wenyine, ntashobora gukunda undi mugabo, adashobora gukunda undi mugore. Ndumva ari icyo gihango rwa rukundo rutuma mwizera uko byaba bimeze uko ariko kose, nkamwizera ntashidikanya, akanyizera adashidikanya. Rwa rukundo rushobora kumwihanganira, ntashobora kuba nakwihanganira undi ariko we nkamwihanganira. Ndumva aricyo gihango yavugaga, cya kindi ushobora kumukorera cyangwa akankorera ntagikorera undi. Urukundo rwimbitse, rudahemukirana, rudacana inyuma, rutabeshyana, rwa rundi murutisha abandi bagabo bose, akanutisha abandi bagore bose. Ndumva ari cyo gihango gikomeye cyane. Joel, wenda sinzi niba wowe uri kubyumva cyane, ariko urumva ko bari kuvuga ngo ni nk'ikintu kibera mu myemerere, urukundo rwimbitse agakitundira nicyo gihango bagiranye. Nicyo gihango. Aha harimo isomo rikomeye ku bantu wenda cyane cyane, ubwo ndavuga nko muri iki gihe tugezemo, bajya wenda nko gushaka bafite ibintu bagendeyeho, wenda tuvuga turiya musore afite amafaranga,
ubwo ari kwa runaka ubwo ameze gutya reka mukunde. Urumva urwo rukundo nta gihango ruba rufite, ahubwo ari urukundo rukurikiye rufite ikintu rutagetinze. Ngira ngo wenda ko ngako kafasha gusobanura neza ibintu ababyeyi bari kutubwira ko impamvu barambanye bakabana imyaka 34 nta kimbise nta kimvira yibonetse mu rugo rwabo, nuko bafite urukundo rw'igihango rutagize ibindi bintu biri exterieur rushingiraho, ahubwo buri wese yakunze urukundo rw'ukuri. Sibyo? Ni byiza cyane. Nahoze rero ni kwibaza noneho kugira ngo mufashe mumaranye imyaka 34. Abantu benshi bavuga ko uko abantu barambana ariko urukundo rugenda rusenyuka. Niko tujya twumva. Ubyo niyo abantu ari abajene mariye ukababona na muhanda bafatanye ku rutugu baseka bakubitana gashi, umva abandi kuranda bate mwigira imbere murebe biriya nuko bari mu kwezi kwa buki. Ntabwo ari n'abajene mariye niyo mpamvu, ariko mwe muri kutubwira ngo impamvu n'ubu mwe muravuga ngo n'ubu rwa rukundo ndetse na yashusho ndacyayibona. Urumva twe nta mahirwe dufite kuba dufite amafoto mutere wa mukobwa yasaga ate yarameze ate, ariko ku myaka 34 akabati nge yashusho ndacyayifite. Nkuvuga ngo niki cyabashoboje kubyubaka uretse icyo gihango cyabashoboje kubyubaka? Ese ni ibiki byaranze urukundo rwanyu mu mibanire yanyu byiza? Ese nta ngorane mwajyaga muhura nazo mwakumva wenda yabivamo nk'ibyo tujya tubona babivamo bakanagenda bagakora divorce? Byagenze gute? Ni iki cyabashoboje uretse icyo gihango? Ni ibihe byiza byaranze urwo rukundo? Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ni izihe ngorane mwahuye nazo zishobora gutuma bibirenga bikemera? Mukaba mugikundana myaka 34 abandi bavuga ngo nimurindire bazatandukana nuko bakiri bato. Yego. Okay. Ibintu bibiri. Icya mbere ni ukubaha Imana. Umukobwa njya kumubona namusabye Imana niyo yamumpaye. Amen. Ngomba kugendera mu kubaha Imana, kuko ninubaha Imana navuga nzumva umutima we. Ibyo ngibyo bijya binanira benshi bakumva ijwi gusa ariko ntibumva umutima w'umuntu uvuze. Amatwi yacu akwiye kumva umutima aho kumva ibintu. Icya kabiri, kugandukirana. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abagore bagandukire abagabo babo. Abapasitori benshi barabyigisha, ndetse kugira ngo uzave mu bukwe utumvise iryo jambo ubwo umupasitori ngira ngo batafite umwuka n'amavuta ntabwo wava mutaryumvisha. Ariko hari icyo batavuga, iteka mbaza impamvu batakivuga. Ntabwo bavuga umurongo ubanziriza uwo nguwo. Umurongo ubanziriza uwo nguwo uravuga ngo mugandukirane mu mwami. Iyo rero hatarimo kugandukirana ugategereza ko bakugandukira gusa, hariho icyo uba watakaje. Kuganduka mbahe urugero rwose rufatika. Aho dutuye ahangaha nanone si ngombwa kuvuga ngo ntuye mu cyaro cyanjye hano. Aho dutuye habura amazi ajya abura, hariho n'ahandi ajya abura. Ko ngewe nk'umuntu twari urugo niyemeje kubaha Uwiteka Imana, ngomba kugira ibikorwa ngira mu buzima mu rugo rwanjye, n'abo mu rugo bareberaho nabo bakubaha Imana. Ntabwo nubwo atari bibi sinshobora kubwira madamu wanjye kandi turi kumwe ntabwo njya mbimubwira ngo nzanira ikijerekani cy'amazi muri iyo myaka 34. sinjya mbimubwira. Ndagenda nkazana ikijerekani cy'amazi, bakizana nkagishyiraho ngomba kugishyira kugira ngo amazi tuyakoreshe. Kugandukirana. Hanyuma akampamagara mu kazi nk'uko yababwiye ati uriye ndi mu rugo, ushobora se kongeraho saa 9? None saa 9 zuzuye? Ndaje. Kugandukirana. Ibyo mvuze
reka gusa naho mbimuvugira ariko nawe ni uko kubaha Uwiteka Imana yacu yaduhuje ikaduha urubyaro ikaduha abana turashaka ko nabo babaha Uwiteka kugira ngo rero bigende neza natwe tugomba kubaha Uwiteka kandi tukagandukirana kugandukirana bituma umugore wanjye agandukira kugandukirana nanjye bituma mukunda kurushaho kuko nyuma y'ahandi baravuga ngo umugabo akunda umugore we nk'uko Kristo ibyo ngibyo rero byose bigira aho bitangirira ariko abantu benshi barabisimbuka bakabizanamo ayandi mategeko amategeko ntabwo ariyo yubaka urugo. muvuze ikintu gikomeye gisa nkaho bamugana gikanguye ibitekerezo byacu kuko akenshi baratuga ngo umugore gandukira umugabo ukunda umugore kandi bakabitondeka neza bati ntabwo umugabo ari uganduka none muvuze ikintu gikomeye ngo ni ukugandukirana muri Kristo uvuga ngo mu bintu bikomeye byabafashije ntabwo ari amategeko ko umugabo ni umutware niko tubizi kandi koko nibyo ariko uko kugandukirana icyo ushobora gukora icyo ashobora gukora kandi bikamutera kubagandukira kurushaho bikanabatera kubakunda kurushaho ariko hari ikintu kindi mwavuze cyo kumva umutima ntiwumve ijwi ibyo bintu bisa ari amahamba kumva umutima ntiwumve ijwi umuntu akavuga ukumva umutima ntiwumve ijwi kandi umuntu avugisha ijwi ubwo numvise hari igihe umuntu avuga ababaye hari igihe umuntu avuga yishimye ni gute umuntu yumva umutima rero kumva umutima reka nguhe nk'akagero gatoya cyane ashobora kuba yicaye hariya bamuvandimwe yicaye nanjye nicara cyangwa se hari indi wicaye nawe wicaye aha akavuga ati ariko hari imbeho hano hari imbeho nyinshi utega amatwi iyo umugore wawe ntabwo ari kumvisha umutima ntabwo ari kumvisha umutima ku bantu bose ariko ku mugore wanjye nshaka kumva umutima we umutima we rero iyo mwumvise ndahaguruka ngakinga idirishya arabyumva ntabwo akayingira hariya we ukaba biratunganye atari kuvuga ngo nose wowe ntureba ko ari ibihe by'imbeho n'ibindi bintu nicyo gisubizo nabyumva so rero n'ibindi nk'ibyo ngibyo ukareba umutima wawe nawe n'amatwi yawe akumva hirya y'ibyo avuze waba ari umunezero cyangwa se hari ibintu by'umubabaro ntuhite uvuga ngo ariko wowe wabaye ute urugero ashobora kumbwira ati ko narose ikintu runaka iki n'iki kandi afite ibyo yarose bishobora kuba ari byiza bishobora kuba ari bibi ntabwo mpita musubiza mu mubazo ariko nyuma y'umunota n'amasegonda makeya nabona ko harya ejo twagiye ejo wagiye ejo wahuye n'abandi ibintu nk'ibyo ngibyo kuko ntabwo ariyo myemerere yanjye kuko abantu bavuga imyemerere ariko ntekereza ko umuntu ashobora kubona ibintu byinshi bimwe wenda biteye ubwoba cyangwa se binejeje hanyuma bikibika ahantu yajya kuryama akabirota ibyo yabonye n'ibindi ngibyo rero ibyo bidufasha kudaca imanza niko wabaye wenda kuzi rero niko wabaye n'ibindi ngibyo nicyo ngicyo ngira ngo mbaye nk'igisubizo gake yagize icyo nakongeraho byadufashije kugeza iyi myaka tukikundana tubanye mu mahoro kubwizanya ukuri niba hari icyo yankoreye nkabona kimbangamiye nkamubwiza ukuri ku kintu kimeze nawe yaba aricyo nakoze kitamunejeje akanazana ukuri akabaho no kuganira tugasabana imbabazi ibyo ngibyo byaradufashije tugishakana yenda nihuse gatoya tubyaye umwana wacu wa mbere urumva iyo mugishaka nama mukiri mu busore ukuntu twari ahantu hanyuma maze nk'icyumweru mbyaye hari mu bandi basore harimo abashatse by'ukwingira ngo nitwe twari dushatse icyo gihe abandi ari abasore batarashaka so bakajya gukina agapira akavuga ati nda
iyo uri umumama rero w'ikibyaro ukiri mutoya waba wumva ushaka n'umuntu ukuba hafi. Nta mukozi twari dufite, twabyaye tumaze umwaka dushakanye. Numva biramvunye nkaceceka none rero igihe kimwe ndamubwira mugenzi wanjye ndagushaka kuki ugenda ukansira njyenyine n'ahantu hashyashya. Birambabaza rwose, ndashaka ko ntuzi ko mbagukeneye. Bisa naho bimukanguye. Urumva iyo nza guceceka nari kuvunika. Imibanire yacu yari kugorana muri iyo myaka ya mbere yenda 5. Bajya bavuga ngo imyaka ya mbere 5 y'urushako mugorana abantu bashakanye. Ariko ndatekereza biterwa n'uko haba habayeho kutaganira, kuko kubwizanya ukuri, kubwira mugenzi wawe cyakubabaje. Icyo gihe rero naramubwiye, arabihindura rwose, arabihindura, atangira kumva ko yamumana kumfasha. Kubwizanya ukuri rero no gusabana imbabazi ni mu bintu byagiye bidufasha kubana mu mahoro, tunezerewe nk'umuryango. Ariko no gusengana, hariho gusengerana, ariko no gusengana. Hariho gusengana nko mu cyumba nka hano, tukicara tukagira ibyo dusengera hamwe twembi, tukaganira ku ijambo ry'Imana twembi. Noneho no kuba ngiye ufata umwanya nkamusengera ku giti cyanjye. Ariko mama, uvuze ibyo kumufata umwanya ukamusengera ku giti cyawe. Ubundi baravuga ngo umugore ngo niwe ngubu waba ushinzwe gusengera ubu. Bona umugabo arabusengera, ariko cyane ngo ni umugore bireba cyane. Hari abantu bafite biri hehe mu ijambo ry'Imana? Ntabwo mbizi wenda niba baravuga ati ujye usengera urugo rwawe, nutarusengera ibyo birakureba. Ati nyine mbese urugo, hari abagabo basa n'abigira abantu ibindeba, bakumva ko urugo ko baravuga ngo urugo ni urw'umugore. Umugore w'ubwenge yubaka urugo, umupfapfa akarwisenyera. Ugasanga umugore biramusaba kwigengesera cyane, rimwe na rimwe bikanatera ingorane, kubera yuko abagore benshi babona ko wagira ngo abagabo babavunisha inshingano z'urugo. Icyo nacyo muragiye mu kitubwiraho. Ngewe ntabwo nemeranya n'iyo mivugire, kuko urugo ni urwanyu mwembi. Yego. Rero no mu bijyanye no gusengera umuryango wanyu, mugomba kubikora mwembi. Ntabwo ari ukuvuga ngo umugore niwe bireba gusa. Mwembi murabifatanya. Twe niko tubigenza. Turasengana rwose, abana bacu tukabasengera twembi. Ibitureba byose tukabifatanya tukabisengera. Ariko mbabwiye ko umuntu, kuko habaho imibanire yawe n'Imana iri personal. Icyo gihe iyo ndi njyenyine ndi kumwe n'Imana, n'abasoma ijambo ry'Imana, nsengera nanone urugo rwanjye, ngasengera umugabo wanjye, ngasengera abana n'ibindi. Ariko bitavuze ngo ni njye bireba gusa. No, kuko dusubiye no mu byanditswe, ijambo ry'Imana rivuga ko abatwari ari abatambyi mu miryango yabo, ni abatambyi, kandi tuzi inshingano zo gutanga. Rero gusengera umuryango ni ibyacu twembi rwose, ntabwo ari inshingano zanjye njyenyine. Ndumva tubyemera. Abantu bavuga nk'uko watubwiye, nanone n'uriya mwanya wabo nk'umutwe w'urugo nabo bazawushyira iruhande, kuko ubwo ntabwo bakwiye uwo mwanya. Ababivuga batyo ni ubutumwa nyine bari kuba mwumve mw'abagabo mwanya wo kuvuga ngo ni umutwe w'urugo, ngo ni nako Bibiliya ivuga. Uwo mutwe se utubahiriza inshingano zawo, uwo mutwe urarwaye. Rero ntabwo mbyemera. Ntabwo mbyemera. Wongeye mvike mu gitondo nkutemo inkweto zanjye nigendere, umugore asigara ansengera, hanyuma nihagira ikibazo nuko utansengeye, uwo mutwe ufite ikibazo. Gahunda y'umutwe hagumye no guseruka nyine imbere y'Imana, niwe bireba ahubwo cyane ngira ngo kurusha. Twafata n'urugero rwa Kristo.
Kristo ajya kuva ku isi yarisengeye, asengera abigishwa be, asengera itorero muri rusange n'abazizeranye nyuma y'aho ngaho. Kandi Kristo niwe cyitegererezo cy'umugabo mu muryango. So inshingano zo gusenga n'ubundi umugabo biramureba cyane, biramureba niwe ukuriye kuba umutambyi mu rugo rwe, akayobora urugo rwe mu gusoma ijambo ry'Imana, mu gusenga ibintu n'ibindi. Okay, hari ikindi kibazo wenda ntabura kubabaza kijyanye n'imirerere y'abana. Bakunda abantu kwishiramo bakanabivuga, rimwe na rimwe abana babo bakijijwe bikatubabaza cyangwa bikabababaza. Impamvu nanjye mvuze ko bitubabaza nuko nanjye ndi muri icyo cyiciro. Kubera iki abantu bakunda kwishiramo ngo abana b'abapasiteri ngo bakunda kunanirana, ugasanga abana ngo babakozi b'Imana, usanga ngo barananiranye, bagarema amafagite ari aho ngaho, ntibakizwa. Se abanyu bo bimeze gute? Abacu bose tuzigihe bakirijwe. Mungu wacu niwe bucura bwacu, we yakijijwe kabiri. Yakijijwe afite imyaka mike, ageze hejuru aravuga ati ariko nari ntarabimenya neza. Nongera arakizwa. Yumva yabivukiyemo, ageze hejuru yumva ko atari yafata ibye. So ageze barakizwa. Okay. Rero ibyo bavuga ngo kuba abana b'abapasiteri, oya ntabwo ari byo. Ntabwo ari ko abana b'abapasiteri n'abana nk'abandi bana bose. Yego. N'ubundi dore nicyo nanjye tuba turekara amanurika, nanjye n'umwana wo kwa pasiteri niyo mpamvu. Nicyo mbabwira abantu ntontereka ikibazo gituba bavuga ko abana b'abapasiteri mutu wagira ngo turi abamarayika. First of all, icyambere nuko banza kumva ko abana b'abapasiteri n'abana nk'abandi bana bari kwisi nk'abandi. Bari kwisi nk'abandi. Uko warunaka yananirana niko n'uwa pasiteri yananirana. None ariko aho mwarimo icyitonderwa. Hari mu kuvuga iyo mvugo bamwe baragaruka bakabishinja ababyeyi, bakaba bati abapasiteri usanga bibera mu bintu by'itorero, ugasanga bibera mu hariya nyine mu by'icaci biki byose ibibazo by'abakristo n'iki, ugasanga birengagije inshingano z'urugo rwabo nyine ko inyamukuru gutoza abantu umuco biki byose ibintu nk'ibyo ngibyo byo mu wenda. Erega icyo nakubwira nanone ntashaka kugira uwo gishinja kuko si cyo ngamije, ariko iyo tuvuze gutoza abana umuco, burya gutoza kwiza ni ukwereka, ni ukwigisha. Kandi kwigisha ntabwo ari amagambo, ni ukuba urugero. Niba iwanjye turyana, abo bana no mu rugo bazacika vuba, kandi nibacika vuba ntabwo bazajya heza. Niba ndi umunyabugugu, madamu wanjye atazi n'amafaranga mfite, haba mu mufuka haba ku account, ibyanjye byose tubiziranyeho, ku buryo iyo ashatse kujya ku account ngo arebe niba hari amafaranga ariyo, ntajya bigira na rimwe, sinari nta na rimwe, ariko ashatse yajyayo. Ibyo ngibyo abana iyo babireba ntabwo tubibabwiye, ariko barabireye bifite icyo bibaza. Ku buryo umwana ashobora kugenda akareba nyina cyangwa akaza akambwira icyo akeneye nkakimukorera, kumuha. Urumva? Rero abo bana tuvuga nubwo twicarana tugira ibihe, ubu ngubu barakuze, hari igihe tutabagira, bari mu mirimo yabo, basa bakererewe n'ibyo kuko barakuze. Naho ubundi hari igihe tugira tukicarana, hariya mutubwire inkuru, mutubwire uko byifashe hanze, mutubwire imirimo yanyu n'ibindi nk'ibyo, hanyuma tukarangiza dusengerana. Dusengera iki wowe? Dusengera iki wowe? Kumva twasengera iki? Ibintu nk'ibyo ngibyo. Naho ubundi twebwe twashatse kubereka ubuzima bw'abakiranutsi, ubuzima bw'abakijijwe,
babana bate so iyo babibonye nta kindi baba bakeneye rwose mbivugira hano kandi wa mugani nk'umwigira ngo ni Pawulo yavuze ati kwirata kwanjye kuri muri Kristo natwe turirata muri Kristo kuko Imana yadushoboje kurera abana bacu neza barabazi n'urusengero barabazi ariko ntabwo ushobora kwibuka n'umunsi n'umwe nigeze afata inkoni na nyina nta munsi n'umwe nigeze nibuka nafashe inkoni ngo nkubite abana banjye barabona inkoni ntabwo igira itengo n'ibindi nk'ibyo Bibiliya ikavuga ngo iby'agakondo nayo Bibiliya ifite icyo ibivugaho ariko twebwe ntabwo byigeze bitubaho rwose nimuzahura nabo muzababaze yagenda bamwunganiyemo gakeya bakiri batoye hari ya myaka mitoya kuva ku myaka 3 aho umwana avuga ngo yahora buri kintu cyose oya uvuga kose kuki hari hahandi cyane cyane uruhande rw'umumama kuko niba uri kumwe n'abana kenshi ushobora gufata nk'akanya nk'uko ijambo ry'Imana ntabwo nigeze ngiye mwita abana banjye iki gukoresha kamambiri hari ababyeyi babikora ariko yabaga yakoze nk'ikosa cyane nko mu myaka 5 kuko buryo ku myaka 5 umwana yamaze gusobanukirwa nkamuhamagara nkamuganiriza nkamubwira ati niki wakoze utya none kubera ko ugiye wayikoze utya kandi ijambo ry'Imana rivuga ko wari ukwiye gukora utya giye kuguhana nyababwa mfite agakoni kari ahantu narakabise babizi nkamuhana ndaguhana rero kubera ko wakoze ikosa ntabwo nahanaga umwana wanjye kubera mfite n'umujinya kwa kugira ngo ntuze umwana kumvira no kubaha niba mama amubwiye kora iki agikore kandi iyo utabikoze akura atubaha umukibura rero hakiri kare ushobora gukoresha iyo nkoni agakoni ushobora kumubutsa ijya hariya ndaguhannye ntibaguma hariya nturi gukine n'abandi bana hari uburyo butandukanye nakoreshaga kugira ngo abana bakure bubaha kandi bumvira banga icyaha urumva icyo ni ikintu cyiza kuko ntabwo wabakubitanaga umujinya ikindi ariko nabwo si ukubababaza nabyumva si ukubivuga ikindi ntabwo wabakubitaga batazi icyo bakoze nuko abamama benshi umwana amena itasi ukahita kucyuyimenya gusa gusubiza iki kugira ngo mugani ko tubigenza abantu benshi aho iyo itasi kuyimennye ugahita ukubita umwana rero twagiye umugisha abana bacu uko ari Imana yaduhaye abana 5 ukuyeho umwe wenyine niwe ntasengeye umukobwa wacu w'imfura yasengewe na nyirasenge afite imyaka nyine ngo 3 cyangwa yari hakurya imyaka 4 kubera ko nk'uko twabivuze twasenganaga nabo bakiri batoya bakuze bumva Imana bumva Yesu bumva kwanga icyaha n'ibindi rero nyirasengera yaradusuye aramuganiriza amenya icyaha cyari cyo ubwo yaramubwiye ati uzi icyaha cyari cyo aramusobanurira gusuzugura mama kubeshya ibi byose kandi umwana ababikura umwana wacu w'imfura rero yakiriwe afite imyaka 3 urumva n'igice nibwo nyirasengera yamwatushe abane nagiriye abatushe imyaka 3 n'igice imyaka 4 5 umuhungu wacu niwe watu afite imyaka 4 ariko ageze imyaka 9 ari musiyere hariya bigishije yumva yashaka kongera gukizwa kwa kabiri ariko twagira ubuntu bwo gusengera abana bacu bakira Yesu bakura bazi kubakijijwe bigeze gutanga ubuhamya kuko nahoraga mfite ikibazo muri njye abana kubakirwa bakiri batoya agakiza baragasobanukiwe bandika ubuhamya bw'uko bakijijwe barabwandika ndabusoma numva nshima Imana cyane rero abana b'abapasitori ni nk'abandi bana ariko nanone abapasitori imiryango y'abana not abapasitori gusa mu by'ukuri imiryango y'abana b'Imana
baba bafite inshingano zo gufasha abana babo kumenya Yesu nk'umwami n'umukiza wabo, ntibategereze ngo bazamumenyera bageze mu rusengero, bazakizwa bageze mu rusengero. Ni ikintu gikomeye, avuze ukuntu yabatuje, yabafashije kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Ntabwo bakuriye mu gakiza gusa ngo bigende, ahubwo bafashe igihe uzi icyaha icyo ari cyo ukajya amubwira ati ni ukugira gutya, ni ukugira gutya, kuko benshi babikora batabizi, avuga ati Imana imbabarire, nyuma noneho akaza guhitamo. Ikintu gikomeye cyane, ngira ngo ntabwo nanjye ndagikora, nzi ko akijijwe kuko yavukiye mu gakiza, numva ari inyigisho ikomeye abantu benshi bashobora kumva. Yego cyane rwose. Hanyuma wenda mwatubwiye ibyiza, mwatubwiye uko mwitwaye, ariko se mu myaka 34 kari myinshi, nta kintu cyabagoye mu mibanire, cyane cyane ko abantu baba badahuje, ntabwo baba bahuje imitekerereze, baba bahuje imyumvire, baba bararerewe hamwe, se ibyo bintu byose ko mwabyitwayemo cyangwa wenda mwebwe murabihuje, wenda mwatubwira mu mibanire. Mu mibanire ndumva nta cyatuguye mu by'ukuri ngo ni cyabaye ingorane, ariko pastor yaracecekaga. Twashakanye ari umuntu uceceka, uvuga make, n'abashyitsi cyane cyane bo ku ruhande rwanjye baza bakavuga ariko buri mugabo wawe aravuga. Aho ngaho ntabwo byabaye ingorane, ariko ako kabayeho nkajya mubwira mu byenzi gerageza kuganiriza abantu, ariko ntabwo ari ingorane zacu, niko twadutandukanijeho uburyo bw'imibanire. Ariko ikindi cyagiye kitugora, nk'uko twashakanye twinjira mu ivugabutumwa, kandi mu ivugabutumwa burya habamo challenges zitandukanye, cyane cyane ibijyanye ni finances. Rero byagiye bitugoramo kutagira ibihagije, ibyo byaratugoye, ariko ntibitubuze gukomeza gukundana rwose na gato. Kwizera kwacu gakomeza kugahama. Ntabwo numva hari icyo nareza kuri ibyo ngibyo, ariko icyo navuga ni uko ntekereza ko ngewe ku bwanjye ku giti cyanjye, kuko nkiri umusore nagiye ngira umuntu watuyoboraga mu rubyiruko, yagiye atwigisha byinshi cyane. Abantu benshi batajya bagira amahirwe ngira ngo yagiye atwigisha, tumaze gukizwa, ubu turakijijwe, murakijijwe, muri abasore mugomba gusenga ibi n'ibi, gusengera ingo zanyu zitari zaza, ariko mumenye ko muzahura n'ABCD ibintu bitandukanye, kandi nimukora nabyo ntibizabakure ku Mana, ntibizatume mushwana n'abo mwashakanye. Hanyuma rero burya hariho igihe umuntu yigisha abantu bamwe bagafata abandi ntibafate, abantu bakabishyira mu bikorwa, abantu bakavuga uri ibyo yavugaga n'ibyo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Twebwe rero twizeye Imana. Mama yavuze ikintu cyo kwizerana, twizeye Imana ku buryo n'ibikeya twabaga duhawe Imana ikatugirira neza, tukabona ibyo ngibyo byatumye n'Imana ikomeza kujya tugirira ibitangaza. Ibitangaza rwose Imana ikadufasha tutagiye kubyara abana, ukabona Imana yakoze igitangaza, umwana ntabwo twagize ibibazo bikomeye cyane, kuko ibibazo bikomeye bituruka mu bantu, ntabwo bituruka hanze. Ibibazo bikomeye bituruka muri njyewe, ntabwo biterwa n'uko nabuze ikibaye. Rero Imana yabidufashijemo, tukamenya ko hari Imana itabara, kandi mbabwije ukuri Imana yagiye gutabara intambwe ku ntambwe, intambwe ku ntambwe, kugeza igihe naho umwana wacu ubucura bwacu niho kirangiza, yarangije kwiga ejo bundi. Abana bacu bose bararangije kwiga, bose bize university, barazirangiza. Harimo n'abashatse. Yego. Abana bacu babiri
barashatse turi ba jajya tabuzukuru turabishimira Imana. Ibibazo bibaho ariko ni ibya hano na n'ubu njyewe ndababwira ibibazo ntaho bizajya, bigomba kuba hano kuri iyi si, mu ijuru nta mwanya wabyo, nta handi ntibizajya no mu muriro ye, bizabona kuri iyi si rero, kandi iyi si niho turi rero. Twizere Imana, twizere Imana tukayibwira ibyo dukeneye, tukabivuga ibyo dukeneye, tutayibabariye. Imana nubwo nibura niyo wangirira utya nta kinanira, tuyibwira ibyo dushatse. Twubakiye urugo rwacu rurakomera, twubakira aho dutuye naho harakomeye, twigishiriza abana kandi tutarebye amafaranga, mbabwije ukuri. Mbabwire byerekeye n'ibyo kwiga kw'abana. Buri uko igihembwe cyageraga twarapfukamaga, ntabwo amafaranga yabaga ari ku banka ngo dufite amafaranga, twapfuka buri gihembwe cyageraga tukavuga ati Imana nanone byaje, nanone byageze. kugira ngo nibyo abantu barimo bajije kurera abana kuko kurera n'uburyo bwinshi. Ariko pastor hari nyine umuntu abantu babana bakananiranwa bikanga burundu, ndetse hakabaho icyo bita gutandukana cyangwa divorce. Bamwe bakavuga ngo iyo umuntu atandukanye n'uwo bari barashakanye ntabwo aba yemerewe kongera gushaka uwo bari barashakanye agihari. Abandi bati hoya da, ati birashoboka, atari igihe umugabo aba yarakubereye ikirura cyangwa umugore yarakunaniye burundu, ati nyine ukabona nta kundi wo kugira azakwice cyangwa bizagira ukundi bigenda mugatandukana, ati nta mpamvu yuko umuntu yakomeza kwihambira wenda mu buzima bwo kubaho wenyine. Aviyanyu nk'umushumba ni iyihe kuri icyo ngicyo? Ubwo uravuga ku kihe patikira? Kuko navuze nyine couple cyangwa umugore n'umugabo babana bakaza kunaniranwa bagakora divorce, cyangwa n'umuntu wakoze divorce. Uravuga kongera gushaka cyangwa yego, ndabaza kongera gushaka ntibivugwaho rumwe. Abantu bamwe barabyemera, abandi bakabihakana. Bamwe ubundi tuzi ko muri Bibiliya aho hemerera umuntu kongera gushaka ari uko uwo bashakanye apfuye cyangwa atagihari. Ariko bamwe bakagenda uko iminsi iza, kubera ko bigenda bifata intera, bakagenda biyorohereza, bagira ukuntu babivuga. Ubwo tuba tugishaka kumva avi y'abakozi b'Imana batandukanye, ku kimwe nuko tubibaza n'abandi wenda atari mwebwe. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane kandi gikomereye benshi, ku buryo nanjye nta gisubizo gihamye cyanyura bose mfite. Ariko icy'ingenzi ni uko niba narashakanye n'umugore wanjye twahanye igihango, nta mpamvu n'imwe numva twebwe yadutandukanye, kuko igihango ntabwo gitandukanye. Icya kabiri, ibyo ngibyo wenda aho ngaho mbere musubiyeho inyuma ho gatoya, ibintu bijya kugera ahabi bitatangiye uwo munsi. Biba byaratangiye igihe wa wundi yari akiri umusore na wa mukobwa akiri atari bo babiteye, ariko bataragize amahirwe yo gutozwa, yo gufashwa ngo bamenye ko bakwifata mu gihe batazaba bakiri abakobwa cyangwa bakiri abahungu barashatse. Hanyuma ariko noneho hakabaho abagira ayo mahirwe yo kugira ababatoza n'ababigisha, ariko imitwe yabo ntibafate, zikamera nka za mbuto zimwe zigwa izindi zikaguhariye. Bene abo ngabo iyo bageze igihe bigeze kubwirwa bya bindi, ntibaba bagishobora kubishyira mu bikorwa kubera ko imitwe yabo yanze kubifata ngo ugite ibyo nibyo koko zabifata. Ngewe mu mikurire yanjye no kwiga Bibiliya, gusoma Bibiliya ubwako, njye nageraga ku murongo ngasanga umurongo urakomeye, umurongo ukomeye ko ntawumva. Ibyo ngibyo mbibwira n'abandi, ntabwo ari wewe mwenyine mbibwiye. Nkavuga nti uyu murongo nubwo ukomeye bwose nkaba ntawumva. Ibyo ari byo byose ni ijambo ry'Imana, reka nikomereze, tuzahurira imbere.
nzabimenya amaherezo kandi kuko nagera imbere ukabisobanukirwa rero ntabwo nemera umuntu utandukana n'undi barashaka gituma natsimbaraye cyane ku gihanga abantu babagira uko byagenda uko ariko kose mwagirana igihango ntabwo mukwiye gutandukana iyo mwatandukanye rero Bibiliya ifite ikivuga Bibiliya iravuga ngo ibyo gushaka byihorere kuko niko Bibiliya ivuga hanyuma noneho hahandi Yesu akabwira babandi akavuga mu magambo ye avuga ati kereka icyaha cy'ubusambanyi iyo dusoma ijambo ry'Imana rero ntabwo ndi bubirambure ngo njye kure tugomba kumenya Yesu yabwiraga abandi yego bari hehe muri icyo gihe ni igihe cye yabivugiyemo twibuke ko hariho ibihe mbere y'amategeko ya Mose n'ibindi bakoraga ibintu ugasanga ntacyo bitwaye byaje guhinduka amategeko atangiye kugaragara abantu rero bakikorera ibyo bashatse bimwe ndetse Imana ikabibahanira ariko igihe kiragera bya bindi noneho ntukagire amategeko 10 yaje bitagomba gukorwa kuko ni ijambo ry'Imana bivuze Imana itanze amategeko yayo none urumva sasa rero wajya kureba igihe Yesu yavugiye ugasa witegereje ni bande yabwiraga icyo gihe usanga ni babandi bakira gihe cya kera bo bizereraga mu byo mbese yaganiraga nabo muri icyo gihe rero iyo dusomye Bibiliya ntidutekereze igihe byavugiwe n'abo yabwiraga natwe icyo tubyigiraho tuba twayisomye nabi ni ugusoma ukavuga uti nka babandi babwira abapasitori bagenzi banjye ngo Imana yanjye niko ijambo rivuga ngo izakumara ubukene bwawe nk'uko ubutunzi bwayo buri mu Kristo Yesu ukabyemeza abantu bakagira haleluya nyinshi cyane ariko utabanje kureba inyuma imbere yako uyajya kubibabwira yashingiye kuki kuko burya urukundo rw'Imana ruranyanyagizwa Imana iranyanyagiza hose ariko imigisha yayo ntabwo inyanyagizwa kabisa agomba kuba hari icyo bari barakoze nacyo twakibona tugishakiyeyo maze ibabwira ko Imana izabagororera so rero icya mbere nuko usanga bidakwiye ko abantu batandukanye icya kabiri niba batandukanye be gushaka mwe nabe niba bigishobozi ko babita bibera aho ngaho iryo zina sinzi bite ariko mwibitwa y'abantu bunyine rero nge natsimbarara ku cya mbere ko abantu bagerageza uko bashoboye bafashwe na n'ubu ngewe nzi abantu mu itorero ryacu Musere bananiwe gutandukana kandi bagiye babana nabi mu buryo butandukanye ariko ibyo gutandukana koko nubwo bashobora kuba batabizi ariko hariho igihango cyatumye badatandukana n'ubu baracyari babanye neza bareba rwose baranazana mu rusengero n'ibindi ariko habaye igihe kinini cyane bagiye bafashwa kandi ubwo bagishakana atari ko bari bamaze igihe baracyari bato so ni ibyo ngewe nemera igihe byanze hari n'abakubitwa cyane ku buryo avuga ati ndahunze nari ngiye gupfa yabigenza ate se yakwemera agapfira aho ngaho ko nacyo ari nk'uko tucyumva ubwo ijambo ry'Imana wenda kavuga utaho kugira ngo rwose uhunge uve mu rugo habeho divorce ahubwo wakwicara ugakubitwa wenda ukanapfa ariko ibyo biratandukanye burya divorce no guhunga biratandukanye ntabwo waguma aho ngaho bagiye kukwica yako kwitwa kwiyahura afunga sohoka ugende ariko ibyo ntabwo byitwa divorce hariho divorce nyine gutandukana burundu ukagenda mukanabona niba banabisinga itegeko ngo ntabwo kuvuga ngo mwayimana amaherezo tuzagaruka uracyari umugabo wanjye uracyari umugore wanjye
njyewe ntabwo ngigushaka n'ibindi ngibyo uramaze ntushaka ariko ni njyewe washaka niwe twashakanye so rero ngira ngo naho ngaho nagarukiriza kuko ninabereye wa mugabo. Yes, abari kureba kino kiganiro bari kwibaza iyi gitari iri muri frame igaragara nyine mu kiganiro, bakavuga bati hano hashobora kuba bari hari no muririmbi cyangwa bafite n'impano yo kuririmbira Imana. Nabyo wenda mwabidusobanurira, igitari se ni y'umuhungu wanyu se ni yanyu, impano yo kuririmba sirari. Ndashaka ko tuzakora inkuru ubwo mbiteguje abantu. Hari inkuru nzakora ijyanye n'umuhamagaro wo gukorera Imana, mwahamagawe mute, byose baravuga ngo iyi Imana ishaka gukoresha umuntu ibintu bikomeye, irabanza ikamunyuza mu bikomeye ikamukomeza kugira ngo azabone uburyo bwo gukomeza abandi. Iyo nkuru rero y'ibijyanye n'ibikomeye n'umuhamagaro mwanyuzemo, uburyo mwagiye mu Rwanda mukaba mugishikamye, mukaba muri mu kugana mu zabukuru mugikorera Imana, reka tuzayikore ikindi gihe. Ariko kandi ntabwo naza gukira abakunzi b'Iyobokamana TV ukora ikiganiro kigaragaramo gitari ngo kirangire ntacyo bayivuzeho cyangwa ntacyo bayikoresheje. Yego. Icyo ushaka ni icyo nshaka nuko muri abaririmbyi birumvikana, ariko wenda mwabitubwiraho ibijyanye n'umuziki wanyu ho gatoya, noneho mukanaturirimbira wenda nk'indirimbo nk'imwe, ubundi turabatuza tugana ku musozo. Ariko kandi nyuma y'iyo kuririmba turi buze gukora umwanzuro w'ikiganiro mugira inama abari badukurikiye. Yego. Okay. Ntabwo nagiye mu ishuri kwiga music. Music ni impano. Burya kujya mu ishuri ni amahirwe umuntu aba agize yo kujya gutyaza ibyo Imana yamushyizemo. Rero ngewe kuva nakizwa ku n'imyaka 22-23 icyo gihe najyaga ndeba, burya niho bitangirira. Najyaga ndeba abagenzi banjye babona asanze mu rusengero bacuranga, hanyuma yashyira hasi nanjye ngafataho, kavuga ati yabimenya rero umuririmbyi mwiza burya afasha abandi cyane iyo yababonye, apfa kuba yababonye kavuga ati bashaka gukoraho ugakora rero ugira icyo rimwe gusa banagitangiye kugira ku bandi. So rero niyo myaka yose ni myinshi, 30 irengaho wenda. So ubungubu umuhungu wanjye yarabifashe, byo biri ku rundi rwego, kuko niwo no muri ibi bihe ku buryo afata computer laptop akareba aho abashaka akagira ibyo bigiraho, yatangiye kuririmba nyine ngenda ceceka. Ariko twicaye ahangaha ndamureba, ni umusore utuje utihutira cyane ibintu, ndambwira Professor ushaka gukora ahangaha, ndamwereka, ndambwira batangira batyo ntabwo twongeye gusubirana. Ubu niwe gitari nari mfite, ndamubwira uzajya ureberaho, hanyuma ibyo ngibyo ukurikiza ibyo nakubwiye. Hanyuma yavuye aho ngaho, ibyo nta kintu abikurikiza, akurikiza ibye biruta ibyo namubwiye. Hanyuma iyi ngiyi niyo nkoresha, ariko ubu ngubu kuko nayo ayikunda cyane, rero narayimuri ubu ndamutira, nkamutiriye cyangwa nkamutira indi, hanyuma nkanamubwira ngo harya hano babigenza bate. Ubu niwe wabaye mwarimu wanjye. Niko bimeze. Yego. Noneho mwegereza gitari ho. Ibyo mperuka ko umwami Imana yankoreye
umutima wanjye uhimbaza umwami Imana amurere bikomeye nanjye bazanyituhiriwe nanjye bazanyituhiriwe naririmbira Uwiteka kuko yanashije bitangaje Uwiteka ni imbaraga nanjye n'agakiza kanjye naririmbira Uwiteka kuko yanashije bitangaje Uwiteka ni imbaraga nanjye n'agakiza kanjye ushobora byose akoze ibikomeye babazize nyinshi ziri kubanubaha ushobora byose akoze ibikomeye babazize nyinshi ziri kubanubaha naririmbira Uwiteka kuko yaneshije bitangaje Uwiteka ni imbaraga kandi n'agakiza naririmbira Uwiteka kuko yaneshije bitangaje Uwiteka ni imbaraga kandi n'agakiza kanjye imbaraga zawe Mwami tuzakubaha bose batarija bibone urengeye abakubaha imbaraga zawe Yesu we tuzakubaha bose batarija bibone urengeye abakubaha imbaraga zawe Mwami we tuzakubaha bose batarija bibone urengeye abakubaha urengeye abakubaha urengeye abakubaha urengeye abakubaha. Wow. Bakunze Iyobokamana TV murabona yuko ni ibintu byiza cyane ibi ngibi biradukumbuza ikiganiro kizakurikiraho aho tuzaba noneho tuvuga imvano neza y'uyu muziki y'iyi mpano ubushumba n'ibindi byose tuzaza tubigarukaho ariko nitumuwe muretse kurambika gitari muri buze kuduha icyo bita ngo nika nzagaruka turimo tugana ku musozo noneho rero ku bantu bakurikiye iki kiganiro hari inama abantu batoya bakwiriye nk'abantu bagikora ubukwe vuba baraba Jeune Marie hari inama mwabadusigamo baduhereye bakora gute kugira ngo bazabashe kwitwara mu rugendo rw'urukundo no kubana kwabo maze bazabashe busukusa ikivina neza bazagira ibigwi nk'ibyanyu mu myaka 34 hari icyo mwabatubwirira ikindi iyo ni inama mwebwe muri butange mama w'abana ari buze kumpera umwana w'umukobwa wifuza gushaka akaba yumva ashaka kuzagira urugo rwiza yatangira kubitegura gutakira umukobwa mu rugo se ho yazabigenza gute ko haba hari amagambo menshi babwirwa mbere yuko bashaka umugabo n'umwana wundi urugo n'ishuri n'ibindi nk'ibyo byose murabaduhera inama ubundi turaba turi kujya dukuruza tugana ku musozo umusore najya gushaka yinjire mu kintu azi ko agiye kuba umwami kandi amenye ko burya umwami udafite umwamikazi ntago aba ari umwami icyo gituma yagiye gushaka umwamikazi uwo mwami arinda urugo rwe umwami burya arinda igihugu cye uwo mwami agaburira igihugu cye uwo mwami arinda igihugu cye ibyo ngibyo azagenda abizi nateshuka kuri izo nshingano azamenye ko yabaye umwami gito uyu musore azamenye ko agiye ari umuhanuzi mu rugo rwe azamenye ko ari umuhanuzi azaba agiye kubwira urugo rwe ibiri ku mutima w'Imana ibyo ngibyo agomba kubyubahiriza babwira ibiri ku mutima w'Imana
abereka icyo Imana ivuga kuko kirahari mu ijambo ryayo. Ibyo ngibyo nabirengaho azaba atatiye cya gihango. Hanyuma rero umwami umugabo agiye kuba umwinginzi wingingira mu muki cyamuvuzeho, wingingira urugo rwe, wingingira icyo gihugu cy'Imana yamuhaye. Maze rero ni babandi bitwa Balewi, ni babandi bitwa abatambyi b'ubwami, umutambyi w'ubwami mu rugo rwe. Ibyo ngibyo agomba kubimenya, akabigenderaho, ntatatire icyo gihango yegeranye n'uwo bashakanye. utuntu tuzamumeze. Yego, reka twumve mama. Icyo nabwira umwana w'umukobwa utegura gushaka, natangiriye mu gusenga, asengere umusore yumva ashaka, n'ibyo yumva ashaka kubona muri uwo musore atangira bisaba Imana. Nagera mu rugo rwe ye kuzatezuka gukomeza gusenga, gukomeza gusengera wa mugabo Imana yaguhaye, gusengera urugo rwawe, gusengera abana Imana izaguha, kandi ukaba umugore wubaha Imana. Kuko n'ubundi iyo warabitangiranye mu Mana, ukomeza ube umugore wubaha Imana. Ukomeze kuba umugore wubaha Imana, umugore ushishikarira gusenga, usoma ijambo ry'Imana, ukazanabitoza n'abana uzabyara. Muri make komeza ube umugore wubaha Imana. Kandi ndizera ko buri mukobwa wese ujya gushaka aba afite indoto, afite dream, afite indoto y'urugo ukuntu ashaka kurubona. Ye kuzemerera ikintu icyo ari cyo cyose cyahungabanya izo ndoto ashaka kubona zisohora mu rugo rwe. Niyo nama namugira. Nagira ngo ngire ibyo mbwira bombi none. Yego. Kagire ibyo burya buri muntu, nta muntu kuri iyi si uriho utazi icyiza, kereka uwasaze umutwe utagenda neza. Rero wa muhungu we, wa mukobwa we, icyo wifuza cyane mu mugabo wawe cyangwa mu mugore wawe, icyo wifuza cy'umwifuzaho, kora uko bishoboye nawe ube cyo. Ibyo ngibyo bizakuraho ibibazo byose. Ibyo wifuza ku mugabo wawe, ibyo wifuza ku mugore wawe, nawe ba ibyo. Nakubona abikubonemo, uragutegereza kubibona mu wundi kandi wowe bitarimo. Hanyuma noneho burya amagambo agira urusaku rwinshi, nicyo gituma ibikorwa, amagambo agomba guceceka, ibikorwa bikavuga. Hanyuma ibyo byose bizahora bitunesha, natwe abakuze bizajya biduha kunesha. Yes, bakunzi b'iyobokamana TV, turabashimiye cyane kuba mwakurikiye iki kiganiro aho muherereye hose mu mpande zitandukanye, no kuvuga mu mujyi wa Kigali, mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru, mu burengerazuba n'iburasirazuba, ndetse no muri diaspora mu bihugu bitandukanye. No kuvuga bura tuba tuvuza imigabane yose. Dufite abakunzi muri Amerika, muri za Canada, tukabagira muri Australia, i Burayi ku mugabane nyine waho ngaho, za France, za Belgique, mu bihugu bitandukanye by'i Burayi, tukagira n'abandi bose nyine ku isi yose no mu bihugu bitandukanye bya Afrika. Turabashimiye ko mwakurikiye kino kiganiro, tuvuga ngo Imana ikomeze ihire imirimo y'amaboko yanyu. Reka nabo batubirwa kandi tubashimire, tuvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera bayikorera, ibahembera imirimo yayo mwamaze gukora, nirangiza ibahembere niyo mugiye kuzakora. Rero sasa n'iki gikorwa mukoreye ku Iyobokamana TV cyangwa nivuga butumwa rishobora kuba rifungutse ryo kujya Iyobokamana TV, tuza tukaganira namwe, mufite bagage spirituelle y'ibintu byinshi cyane mwabwira abantu bakabasha kunyura. Janvier nawe ndagushimiye rero kuba twafatanyije cyo kiganiro tukakiyobora neza, no kuri Imana igumugisha cyane. Yes, nkuko rero nabisezeranije abantu, tugiye gukora icyo bita kanzagaruka. Muzaje kujya kuducura kakaririmbo, muzaje kuducurangira indirimbo, niyo turangirizamo ikiganiro tugenda dufashwa, tunasohoka tugenda. Niko bimeze. Ndanabashimira nanjye ko mwarimbanye.
izuba kwaka rumuri rwera ndaje umfashe kwaka rumuri rwaka umwijima ugahunga ngwino wera mwami nanjye ndaje ngwino wera mwami nanjye ndaje mbonye uwera urusha izuba kwaka rumuri rwera ndaje umfashe kwaka rumuri rwaka umwijima ugahunga ngwino wera mwami nanjye ndaje ngwino wera mwami nanjye ndaje n'umucyo w'isi yose n'umucyo w'isi yose muze mwese abaremerewe muze mwese abarushye ndi hano nanjye naje kubarura ndi hano nanjye naje kubatabara mbonye uwera utagira igihunga no ku rugamba ntawe ujya munesha bafite intimba kamba mbere ibanga dufite intwari yaje kumwitabara dufite intwari yaje kuturuhura dufite intwari yaje kubatabara dufite intwari yaje kubatura dufite intwari yaje kubatabara dufite intwari yaje kubaruhura Murakoze cyane.